n'ikindi kintu imbere ko naba ari byiza gusura umuzinga uwusubira imbere uri irumbo rikomeye cyane rigaragaza ko rifite ingufu na mpamvu yo kwikira uruki na rumwe ko zose tuba tuzikeneye nyamara urabona iyi ni kadi yuzuye ubuki ibonye aho buri mwe kandi aho ukomeza kukimera n'inzuki niwo ukomeza kuzibona neza niyo mpamvu dukura bitakomeye ari ibintu biri mva ko ari ibintu bikomeye cyane ariko ubwo urumva ko ari ibintu byoroshye cyane ndabona bitagoranye cyane ni ngombwa ngo umareho burundu ubufunze bwose iyo byagenze neza ushobora kuvamo nk'ibiro 10 iyo wabashije gukuramo ubuki bwose ariko ubu ntabwo babashije kubuvanamo bwose guhora aho bagiye babisigamo hari naho kandi zitare zakarangije kubushyiramo neza Ebru, kom in voor de stad.